Njyewe banyita kwizera Bosco bakaba banzi ku izina rya Boskizo ahubundi ibintu by'igare yatangiye kubimenya nyiri umwana mutoya kuko ni zigare mukuru wanjye nkubita akanyigisha naragicaga namara kugica akaza akarakara akambwira ati rero ngo ninze anyigisha igare ubwo yanyigishije igare ankubita nayoba akankubita nkagwa hasi akankubita akamekesha itafari ngo nindimena ngo ndaririha akandi akaba ari iry'abandi ritari iryacu akavuga ati nindimena ndaririha agatanya kunyigisha gukigare anyigisha nkubitwa ubwo ako kanya nahise mfata ingamba kuzamenya igare kubera ko nagize mbabaye nagiga narakubiswa kuko natangiye kuvuga ati ngiye nzankora igare ku buryo mu kagari bazavuga ati umwana uzi igare ku buryo no mu murenge bazavuga ati nzi igare no mu karere ku buryo nakora nkagera nko ku rwego rw'igihugu ibyo nifuza ubu ngubu rero njyewe iyo mbonye nk'akantu umuntu agakoze ko ku igare ngomba kumenya ngo ngomba kugakopera paka nkamenya ukuntu umuntu abireba avuga ati se biriya bintu ni amagini ni amadayimoni bamwe bakaba bafite ndanywa itabi cyangwa ngo nanyweye ngo nasinze kandi njyewe n'ubushira buhiye ntabwo nabunywa tu aba ari ibintu bindi mu maraso njyewe nkora ibyo nshatse nyine nkumva binjemo ntabwo bwo kubikora ngo ndagire ikibazo njyewe buriya kugira ngo mbikore ntabwo nkunda kubikora buri gihe cyangwa buri kanya hari mba numva nishimye muri njyewe nkumva ashaka kwinezeza nkabikora nyine ari nk'uburyo bwo kugira ngo nishimishe nkikanga nanashimishije n'abantu njyewe mba numva natagwa kuko ibyo mba ndi gukora kubera ko mba mbizi mba ngomba kumenya uko mbikotorora nkamenya niba ngiye hano ngomba kugakotora gutya nkagaruka ntabwo ari ukuvuga ngo ndagwa kuko ntabwo nabikora nzi ko ndi bugwe nkora ibyo nzi nyine nibyo natazi mbyiga mu buryo bwo kugira ngo nimwe kuko ngomba kubyiga afite amakenga ariko nta bwoba bwinshi cyane aba bugomba kuba buke kuko ari ufite ubwoba bwinshi nta na kimwe nakora ubu ngubu njyewe nko mu bintu byinshi nzi nkunda igare nakuze nkunda igare kuko wenda numvise ko ari nk'ayo mpano yanjye nkaba nifuza yuko yakomeza ikanatera imbere nkaba nageraho nakinjiza nk'amafaranga niyo aba ari makeya ariko atari nko kubikorera ubuntu bikangirira akamaro mbega ntabwo wenda nk'iri gare rya siporo ribigenewe nkaba natunga nanjye igare kuko mfite n'irindi gare rizima rya siporo nakora n'ibirenze ibi ngibi